Kanyo. Kanyo na kwenjewa. Jeni jibga jewu. Jibga jewe jewu. Ayidati bibira hicira he. Bibira cira he nono sasa rebe. Katurebe katurebe katurebe. Ibi biraza kugenda bite? Ibi ni bicira. Nyobya. Muhireke muhireko muharimbi. Kanyombya. Mukubita twatujonogo. Twatujonogo kanyombya. Mujonogore mujonogore. Mujonogore oya. Mujonogore mujonogore. Nibindi byinyongera. Karakanu kumuzutu. Karakani sawu. Akakani akokani. Yoy. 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 Ku Zentuki Ridebura Yesikuru dice okay. A produce. Oi. Ndumva ariko uri kunyikuruza aho kwaje. Bizi ngofero none zo kanyombya zikugihera. Ejo ndikuteka yizubwenge kanyo. Akya mu. Reka izi ngofero rero ni za zindi za zaba entraîneur wabonye ko yamenye za kung fu ni. Kariya karakagwe. Ko ntabwenge. Ejo tagira ubwenge ariko kanyo. Ngaho reka ntabwenge ugiye. Yego maze niba ufite ubwenge. Babukibaza. Ye mbazi bibazo nibinanira. Ndahita menya ko. Rimwe kongeraho rimwe. Kongeraho zero ifite murizo ni kangahe? Rimwe kongeraho zero ifite murizo. Ni rimwe murizo. Ntabwenge. Byose sibyose. Rimwe kongeraho zero ifite murizo. Gufata rimwe ugahita ushyiraho umurizo imbere hari rimwe bihita biba rimwe murizo. Yes, you already know my people. It's your bad boy, Mr. Love Him Sweet. We are back again here on Sana TV show. Jegela my people, bino ni fresh. Eh, rekambanze mbasuze mbani kaze mu kiganiro. Rikumva Burasirazuba, Iburengerazuba, amajyepfo amajyaruguru tutibagiwe umujyi wa Kigali ndetse twongeyeho ya ntara ya gatatu bita diaspora. Mumeze mute, mumeze mute kabisa. Nizere ko muri fresh, ibintu biri kugenda neza. Kandi niba bitagenda neza bucya bucyana ya ndejo bishobora kugenda neza, ubuzima bugakomeza. Hanyuma rero kuri screen zanje muri kuhabona Kaita Nkore Njuri alias Kanyombya. Turi kumwe na Rwabu vuna muheto rwa kwisi. Yako yumvuga neza ushimangira kuko nanjye ndumuri. Okay, bagufa gufata amazina abiri ni ukuvuga ngo umuntu agira no na preno. Icyo bita name and pronoun. No, na nuke. Gono na preno. Ushaka kuzana ibyo bintu. Na preno. Isi kuvuze preno kuzana ibya preno. Uvuze ngo iki? Ushaje nawe. Ushaje avuze preno. Uzanye gusaza no mumva mugire ka dusaze turi imfura. Dusaze tutanduranyije cyane ahubwo rero tukavuga ati ubuye basuje abantu bakavuga ngo n'intara ya gatandatu yitwa abadiaspora. Ese umutegetsi w'abadiaspora ni ubategeka? Ubategeka ninde kwavuga ngo n'intara? Ese umukuru w'intara ninde? Ubategeka ninde? Ni Mucyoma. Ni Mucyoma? Wacha bari na wari ategekwa ari muri diaspora. Acyoma mbese bamwita Mucyoma abacumiki? Acumiki. Acumiki. Niba ari inyama z'inkoko, niba ari n'imbata, niba ari za ndende. Izi hene. Umucoma ni wahe? Ni bose. Bose wahe? Wahe? Bose. Aya ngaya, aya ni amaco y'inda. Njya wemera. Ibi ngibi, urumva atangiye gusaba diaspora. Atangiye kugira amaco y'inda yo gusaba. Atangiye gusaba. Iki? Kandi uru runwa ruri aha ngaha rero. Uru runwa ruri uzaruzira. Anyombya yero barakubaza bati umuyobozi wa diaspora ya gatandatu baravuga intara ya gatandatu muna ba diaspora umuyobozi wabo nini? Ese aba diaspora babahe baba nk'ukuntu bavuga ngo Rusizi bakavuga ngo tugiye mu majyepfo mu majyaruguru. Ese iyo diaspora ya gatandatu ni mu kahe gace? Nanjye mfite umuvandimwe uba mu Burundi kandi ni umudiaspora. Ahubwo uvuga uti diaspora itegekwa nande? Ifite umuyobozi. Umuyobozi rero ashobora kuba ari ambasaderi mu gihugu cyose harimo, akaba ari ambasaderi bacu. Ni ukuvuga ko diaspora igomba kuba ifite ishinzwe ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu icyo ari cyo cyose. Ubu nari kubeshya we? Uri kubeshya. Kanyombya ibi nari kuvuga ubu ni byo ngo ufite ngo ikintu ahagarariye koko? None ambasaderi abahagarariye iki? Abahagarariye abanyarwanda bose bari mu bindi bihugu. Ambasaderi ni nacyo kitwa cya ambasaderi. Ubwo nibyo ko ntabyo ndi. Ntabyo ndi pe. Ni byawe icyo ngiye nshaka ni icyo kunywa ni icyo kurya. Umva noneho ni amaco y'inda. Ibyo navuze ni iby'ukuri kuko ari gusabiriza kwa je ngo ni bosi ngo ni Mucyoma. Acumiki uramusaba inyama se?
uri kumusaba inyama tubimenye uramucyokeze turi kucyokeze kwandirishye ki ndanje byanyobeye nibazije ubwandwa bwera rero uvuge ibintu byanyabye ubaze kugubwira akantu kamwe ngiye kukongerera nuko ugomba kubimenya ukabizingati aba diaspora bose bitwa a diaspora rwandese nabo ari aba diaspora bose bibindi bihugu n'aba diaspora b'abanyarwanda baba baraho ngaho bafite kuba bari controlled nande na ambasaderi ambasaderi nawe shya umuyobozi ushobora kuba abarebera kujya ngo bazajye bajya mu nama ababwire ku Rwanda rugendera rugenda aho rugeze akabwira n'amateka yose bakajya bica bakiga amateka akaba ari bwo buryo bwo kuri iki bwo gukundisha abanyarwanda igihugu cyabo usibye abacyanga ariko rero mu bihugu birimo intambara by'ibiwerewere ntabwo tushaka gutuma ba ambasaderi urabizi nawe bahita yabigendera abicanyura tumushyirayo ntabwo ibyo biba ngira ngo ibya ambasaderi urabyumvishe n'ibya poronawuni urabyumvishe ibya porono byo ntabwo bibaho biriye porono ni ibiki porono ni rya zina nakubwiye ni irihe rya Rwabukwisi rya izina ryanjye nitwa Rwabukwisi we Rwabuvuna muheto se kuri utari Rwabuvuna muheto na Rwabukwisi ni no e preno hari undi witwa Rwabuvuna muheto nangize ngo ni njye nari kwita nk'uwabene wanyu uratangiye wowe rero ariko noneho ndareba utari kunuka kagahuye ejo nakubwiye nabi none nabaye umusirimu uranako nitwaza nabibonye nkumyire rero uramenye utantera gripe iki kuko uri kuvugira mu mazuru urumva wowe kandi ukanyongera kanyo utange reka nkubwire kanyo ubu umwira bwa kanyo rero reka nkubwire kanyombya njyewe ndamushyira mu rukiko kanyombya akoze iki wowe ubundi uracyakomeza ibintu by'umwana hari amabyimbwa kutayarwanya ijambo rindiye mu matwi we wamwirimbiriwe njye urambwira kuyora amabyimbwa ugomba gukukira imbwa bikise nyana yimbwa toka toka gatoko kitwe n'umuroro uburo usimbuye imbwa njyewe cyo ni uburuzi uroro ntagumbuzi ariko njyewe uko mbona utangiye kumva nka mukuru oya ntabwo nkuvanga gukira imbwa nusabwo nyari umwoko mfite ngo ndavanga ubwongo bwawe oya genda ubikore nzi ufite ubwongo gusa genda ubikore ugomba kujya uvana hariya amabyimbwa ntayo nkuyeho atezigize ntayo nkuyeho zayahumeshe uzi ko kera bafataga amase bakagerageza kugira ngo akoze Rwabukwisi koko amabyimbwa ubundi tuturwa amabyimbwa kuki uba utayakuyeho genda umukozi wanyu njyewe umwanda buri munsi umwanda ubushize wanukaga gahuyu ubu ngubu urakumbwira aya magambo nkahita mbikira mu biri nkabikugaburira ingofero ni yayindi ariko ndareba isesiraje kanyo data kanyombya yatatiriye umuco wacu yaragiye yarashaje yaraboze yigira agasirimu ngo ni agasore ubwo ni uburaya uri umusaza uraganisha he ku rupfu wowe se ntuzapfa ntuzapfa wari wawe n'ibiryo bibi biva mu nkono aca we uvuga ntabwo ibiryo bibi biva mu nkono ntabwo ushaje njyewe ibyo gusaza ndaganisha gusaza kubera iki kuko kuganisha gusaza ni ukuganisha ku rupfu ugiye gupfa adasaza umuntu urashaje ariko babivuze ko iyo umuntu asaje asubira ibwara kanyura ejo bundi urabukambakamba kanyombya ubu ngubu ejo bundi aravuga ngo aramera amenyo ndakubwiye rero uragenda wububa nk'inzoka udashangara uragiye gupfa kanyombya arambabaza niko kanyombya ugiye gupfa mvamva agapfupfutse ufite imyaka ingahe iracyari mike si 80 nugera uragerageza muri 90 se uritaragize ngo nagashaje 80 kanyombya ngo nagashaje Rwabukwisi urapfa nagucaje kanyombya ikindi sinzo ngiye kubona ugenda kuri moto moto izagujugunya hasi injugunya se sinzi gufata akera wari kanyombya uyu mupira ni ukubiri akira guha ikote ryawe apana oya ambara iri kote ntabwo natewa inda nyabu ndetse ziragutwara iki se dufite inuza dore isazi uzi ko isazi ikunda amazirano yego ubu ngubu ni ukuvuga ko aka kantu kameze nk'amazirano dore no kwimbuka kanyombya ntukomeze kumbwira ayo magambo nk'ayo ngayo kanyombya ndagukubita noneho ntagira ngo ejo bundi ni uko wankubita
ndaguhonda yarakugendanye ndaguhonda ere ko nitojera mwamunye ya publica yo ibi nibyo namwishije tayiti nibyo abina kwigishije ureko abishoboye ruburi ruburi asante sana ruburi ingofero yiki cyo ni kwambara ingofero nk'izi ngizi tugomba kwambara ingofero nk'izi kuko ndareba ari kadongo he ku izi ngofero se none zo nubuye bwoko none kanyonda gucya iyo ugize gute eke ukagira kanyonda begirire kururiya bibi ayizagira ubwo tayikize turazibonye nshimishije ko wabimenye none ndareba ko nakwigishije eh deba tayiki mhm to ja publica yo ku enjoy it enjoy tayiki tayikondo ruburi we dari ngofero muzanire kanyonkuraho bene wanyu oya izi gizi nizo ngo bitugomba kwambara zawe nkuraho bene wanyu wa muhirimbiri eh dukore ikiganiro tuzambe izi ngofero none zo kanyombya zikugihera ejo dukore ikiganiro ubwenge kanyo akya mungu reka izi ngofero rero ni za zindi za zaba entrepreneur wabonye ko yamenye za kung fu ni kariya kara kagwe igihe rumaze kubimenya baguha ingofero nkingi uziko ba entrepreneur bakuru yego bagomba kugira ingofero idasaniza abantu entrepreneur iyi niyo kado namuzani rero ni danje wayibonye wabonye ko nimeze entrepreneur lo figaro kanyombya kanyombino izini kado zacu zafi yinyi ituma iduba ritakwica ngo nshobora kugukubitira muri aka kantu byataje rero ko yabimenye ubu rero nuko uvuga ngo ujo nogore turebe ko kamufata yewe kanyombya kandi azikundi aziko ari ngendu kanyombya oya ariko wikande becaho kanyombya agira ubwoba rero agira ubwoba pe araguha metre araguhabuka pe metre mukuru wowe yewe kado iraguye kadiraguye kado yawe iraguye shirana imbere ingofero zavuye mu Buyapani wowe kwa kimwe mu Buyapani kizi yazikuye mu gicanga ariko president wa Japan uzizi nari eh tari denye yitwa nde yitwa hakuna una matala hakuna matatizo ya ili ni na arabuindi ubwo ngo hakuna matatizo wajumbite rata yitwa hakuna matatizo none se Perezida w'Ubushinwa wewe abereze ture perezida wa Japani yitwa nde yitwa hakuna matatizo ehe w'Ubushinwa w'Ubushinwa yitwa hucucu hucucu genda bazi aba bantu bize geografiko kanyo uyu muntu wamukuye kwa rabize ngawo wambira na perezida wowe note ku Burundi ndamwibagiwe mbikubwira do nuko yibagirwa twavuye mu rukwavaga mu rugo ambira ngarango peza mu kiza yego twagera yo ngone nta ndayishimiye urabizi uratayi araguhamije aramuzi none ntabwo wari umuza ahubwo nashatse kugira ngo uze kuntanga umumenye yitwa ndayishimiye akundi nkuru none umaze kuba ngo ubushino ngwitwa mitutu mitutu hututu yitwa hututu yitwa dayihatsu dayihatsu oya ni irindi ubwo rya kabiri nese umuntu usagira amazina abiri ubwo yitwa hututu no ndeka mbaze perezida wa Brazil yitwa nde perezida yitwa Brazil reka da yitwa hoho hututu kiri kubeshya kiuzamuye hoho Oh oya yitwa Sedibe. Perezida wa Brazil. Yitwa nde? Sedibera. Ngo ngabwire wa Mali. Yitwa Uhuru Kenyatta. Aya ni Mukashema. Abusubwo ni muri kubeshya abanyarwanda. Mukashema. Mukashema ni umukobwa. Mukashema ni umukobwa ra yi Mukashema wajure ka kubi Mukashema Alice Mukashema nde Mukashema Alice ni umukobwa perezida wahe wa Mali perezida wa Mali twa muka Mukashema ndibagiye ni Mukashema Alice Mukashema Alice ka yangwa yitwa Makurata ere ate yitwa Makurata ni premier ministre eh ni premier ministre wahe wa premier ministre wahe
Kanyomurimari. Wahe ugonu uri kutubeshi. Makurata. Eh, wa Swaziland. Wa Swaziland. Eh. Wawe reka mubyezi. Uzaze tukwije. Nago kize akakanya makuru. Nago kabize. Nago kabize. Mu mashuri nize. Kawuje bintu. Makurata yo. Unavuze makurata. Kari prime minister. Makurata uri ya kubani wanyu mu gipangu. Eh. Nuri ya. Nabwa nuri ya. Oya ni wa wundi uba muri mari. Mutangiye kuzana abantu mubana mu gipangu ngo ni president wa mari. Ariko. Ariko. Makurata uri ya. Uriya yavuga kanuza uriya tumuntu. Ibi ni ugushaka rero kumushyira kumushyira. Umusambanya wa kanyombya. Makurata simuzi. Hey. Ndabuzi. Ah, cya kanyombya ni igisambanya. Igisambanya. Asi umuntu wigira umwana ashaje. Mm. Reba nawe uyu muntu. None se igihe ushaje ubureke inzira y'ubusambanya. Nanga ubugana ku rupfu. Ese wagiye wambara neza ukareka. Nubwo ko nta musaza ufite umugore. Ese ubu njyewe simufite. None se. Kumufite se uraganisha. Ako nanje ndimo ndamenya. Yo gripe ya uri tiburi. Oya. Aka nakamyiza. Ibintu nagaki? Akamyiza. Nakamyindo. None. Ariko uzi ko ari byo. Akarizo. Mushwara. Mushwara. Mushwara nakamyiza mu Kinyarwanda. Eh. Cyabuze ko ufite ubwenge. Ibwazi. Ngo bwaje nanje ndi bwagera. Oya burahata. None ubugari bw'imyumbati babwita gute? Babwita ubugari. Yeah. Madundo. Madundo. Kuko mukwitashe bukasimba. Cyo ni cyo kirimira. Kubitatse bugasimba kandi nabwo ziko ubugari bwiza bumeze neza urakubita. Kanyo uyu munsi ninduri bugure. None se ubugari none ubugari bw'ibintu za bwibwori babwita gute? Ubugari kawunga. Eh kawunga ziko kawunga. Maze kubikirwa rye naba nayibaje. Kawunga. Eh. Ubugari bwa soya. So. So urano te kanyo iso babyita soya fosivo soya fu asa ubwo amasaka babita nyina wande nyina waba pampe akigwa rye nyina pampe nifu nago nifu nyina urete ndaza kubimubwira aho usibye no kwa ifu nifu araguhanyoko nani kinaje nyina waba pampe nako kanyo ramwise ngo nifu nida mubwiye ko namufite nifu ya soya kwanyoko ninda kumubwiye ko namufite ariko uzuka afite ubwenge ntawe fite aramuba muvanye amubanye bamushingwe attention s'il vous plaît monsieur le maître attention s'il vous plaît tu dois tenir sa maître ushaka gukina sa maître ukabona wagiye umureka ariko kanyombya ukareka kuzamura izo njono none nza ndakibaza ibyiza ingofero byanca ingofero nini kubera ko yabyize bya bindi kubera ko yabyize urareba nicyo ituma tuzanye ingofero ndamubwira ni iyi ni gifti kado kubera ko yamenye gukora iki kungufu zenkucu iri de bra bizajya biva mu byombi azajya umwikira n'akado cyane reba noneho nk'ubu nihigitse cyane turi guteretana ndi kukibwira ati nyegera kubera ingofero ni dani igahita idutwikira gutya nkahita murya utuntu tw'utunwa uratangiye ababyeyi ababyeyi muri hose murinda abana banyu urumva ngo arya iminwa y'abana narababwiye kuva kera ejo bundi ndababwira mbabwira ibyerekeye n'uyu mugo arya iminwa y'abana burya hari ikintu cyitwaga kera mu gifaransa yitwaga ogre yari kirya abana gikanga abana yari afite inkweto ya metero niba ari ebyiri urumva nawe utangiye kuvuga ngo uri umusaza urya iminwa y'abana ababyeyi muhisha abana ababyeyi bazi ko abana rero batagurishwa uyu nguyu wawe surimo mubodada erega ni mukuru ejo bundi twagiye kwigisha ko hari abantu bagurisha abana b'abakobwa bakagurisha abana b'impinja ukabashyira umwana hanze bakamwiba bakamujyana he mu mahanga kujya kumukoresha ibintu bidakorwa urumva none rero ugerageze murinde abana banyu niba urya iminwa y'abana rero ntabwo ariko ari ukurya iminwa y'abana wewe dore gifuti yawe urayitaye kanyo ubu kubera ikibuni kuduteranya njye na kanyo ubu umuntu utaye ingofero wavanye muri shangayi akwiyiki tumukubite kanyo adashaje kuko nta bwenge tutagira ubwenge ariko kanyo ngaho reka ngaho ntabwenge ugira ngaho maze niba ufite ubwenge mbaze ikibazo nge mbaze ibibazo n'ibinaniro ndahita amenya ko rimwe kongeraho rimwe kongeraho zeru ifite umurizo ni kangahe rimwe kongeraho zeru ifite umurizo ni rimwe muri izo ntabwenge byose si byose rimwe kongeraho zeru ifite umurizo gufata rimwe ugahita ushyiraho umurizo
imbere hari rimwe bihita biba rimwe muri izo ahubwo iyo uteranyaho n'umusozi rimwe muri izo rimwe muri izo ugahita ushyiraho igihe wanditse rimwe ugira gutya reba tuvuge iyi ni rimwe iyo umuntu wawe umeze nka kakandi kakagofero karimwe tangiye kukungereranyiriza umunwa nari kugira ngo ugire ubwenge ntabwo mfite rimwe aka kantu kameze gutya rimwe rimwe hanyuma cyakangaka karimo n'ibihanga kariwe ibihanga ni nka zero rero zero ariko idafite umurizo zero ishyiziriye umurizo wavuga ngo zero iki iyi ni mikorofone se tayari yahise iba n'umwobo tayari wabyumvise iyo uri wowe ndebe umunwa wanjye ni rimwe umunwa wawe ni zero ukashyiramo umurizo bigahita bibirinyo tayari imihumetso hapfa uri kuhiriza ari kohereza kohereza imihumetso kanya urumuhumetso koko umuhumetso ni iki urumuhumetso umuhumetso siwa umuhumetso rero nkubwire umuhumetso nzi ko ari cyakindi uza ende Daudi yakugize ubuzima bwe akubita Goliath ibijyana aho ngaho kanyombya Daudi nagumuzi umuhumetso ni wa wundi Daudi yakoresheje ariko agiye kurasa Guriyati. Guriyati ahita. Bibiliya nabo mba mbona hari igihe batubeshye. Ngo muhumetso, umuhumetso hari umuntu uyobewe karirinyo. Oya. Umuhumetso ni inyora? Inyo. Kereka niba ari yawe njye simbizi ibyo. Iya kanyombya. Bobo bahise bagira ngo umuhumetso ngo ni kari akantu baterura. Yawe niyo kabisa baza ari umwobo ahubwo. Simbizi uvuga kuko urashaka kunera isesemi. Nongeye kuzanira. Ariko icyo tuzi umuhumetso barashije Dawidi nuza Guriyati ahita. Okay kanyo rero kintu tuvugana hano tubira kumuco umuco wambare nk'umuntu mukuru tubira kumuco iyo mipira ni abantu banyamakuru iki tugomba kurata ingabo ingabo mu buhinzi ingabo planters urayizi uwo mupira nkwambaye ngiye wa nayo umuyobozi w'ingabo planters uramuzi nawe ni igicucu. Igicucu ni wowe wabuhirimbi. Ngo yitwa nge. Bavuga ngo igicucu ruganzu. Igicucu rwa bukwisi. Rwa bukwisi wewe. Tureba. Tureba. Ndagukubise. Ndagukubise. Ikize iki utwo tuntu twawe wamufashe. Wamfashe nakubise. Aragututse rwose. Yego kanyureka ngo bireka nge nguhane. Ikiri ko reka nguhane. Ntabwo ngofero nayo kuzaniye. Okay, tawa na kibazo. Iyo ngofero yawe rero yijyane nayo kineneye. Urarakaye? Ndarakaye nge urambabaze. Urakara nakugira inama nkubwira ibintu byose nkugira inama y'isuku usibye ko wafuze nabikunze. Ntabwo uri kunuka nka cyagiye. Ariko rero ikintu cy'amabyimbwano muri jado. Aya mabyimbwa. Ni umukozi w'ahantu. W'ahantu? W'ahantu si wawe se? Nese ngewe si hari abana. Abana bande ko nta nabona umwana wawe kutazana bawe ngo bakore ngenza n'abana banjye kuza gukira imbwa zawe babwiye umugore wawe kwanza nisanga ni nonjya gusanga aya mabyano ntabwo nzongera gutembera ntabwo nzongera kuza kuganira nawe ibaze utansuye ariko kanya ubwo se najya nkwana n'andi umushahara uzana amabyimbwa akaza kamwe ariko ko nari nakubona n'imbwa izi mbwa zivaye timbizi kubera ko hano dukunda kumena inyama Brazi bazaje gukurikirana amagufa. Ubwo ubaye ugiye kukubwira rero ko ugira amafaranga urya inyama. Turya akanyama tukiyongeza umwizi. Yabu nicyo ngiye kukubwira rero dore mu Kinyarwanda dore ko wabuze iby'umuco. Nyabuna uramenye izi mbwa zituma hano. Utazapima gukora iki kurya imbwa. Imbwa ariko waba utaye umuco. Imbwa ziraribwa. Kanya aho si kagahuhita ujya twumva tumenya aho kava wowe nakumvise ngo itegeko ryaremejwe ryo kubera kubyemeza ko barya imbwa igihe tumufite umwuka utameze kwa ntabwo ari umwuka w'abanyarwanda ntabwo ndazi ntabwo ari umwuka w'abanyarwanda ufite undi mwuka udasanzwe afite umwuka mbwa umwuka mbwa umwuka mbwa bwatse gutege akwanyu nawo kandi muba mumfatanye ndi kuvuga ibyo kuvuga kubera yuko ujya urya ngo rero noneho kubera ko mwakoze cyane ko icara reka ngiye mbasige ko munyurira hari umwuka mbwa n'umwuka muntu abanyarwanda rero tugira umwuka muntu ntabwo tugira umwuka mbwa rero utangiye kuba umunyarwanda
wimbwa kuko urarimba bakoreka mwibarije warije nakanyombye ubona rindo zuke ingiye nange byanya abantu nibatubwire nibatubwire mu comment ari nge nawe nindo zubwige niko umuntu niyo irwagwa aho muri cyayo muri rwagwa iye warimbwa rero ubura umwuka mbwa nago nge naho muyimbwa kandi yo nari kandi no nango uvuze ngo iraribe ibwira komera Wamenye uti kwikomera sobanura sobanura ntabwo wowe wajya ukumva birakomeye ntabwo ushobora kurimba ihene zaragiye inkoko zaragiye ngo imbwira komera wayiriye ute izi rero zituma hano ndakubwiye zirapfuye ahubwo imbwa niba zumva aho ziri ntihazagire iza gutabanya hereza itangazo imbwa kanyo itangazo kuri iri tangazo reka mbare nge nditangazo oya wese nange itangazo niba hari imisegasega iza guhuna hunana eye tangazo misega itangazo misega imbwa wuwu hari izina zatwatunde na nyiramuhari mube tayari kumenya ko hano hari umuryambwa witwa umuryambwa nde wamuhiri kanyo nge turabona kanyo Anyo nako jewa byedyibwa jewe yimbwa jewe jewe ayinda tibibira hicira he bibira cira he none osasa rero katurebe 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 ibibiraza kugenda bite ibi ni bicira kunyombya muhireke muhireke ko muherimbi kanyombya mukubita twatujonogo twatujonogo kanyombya mujonogore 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 oya mujonogore mujonogoro kanyombya mujonogore mujonogore kanyombya banza mujonogore yumve kanye mubabarire mubabarire uri mwiza kanyombya uri mwiza nabura ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga cyane uri mwiza kanyombya uri mwiza uri mwiza kanyombya ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga Ewe yayikwa kanyombya tuzi tuzi ariko wewe kuri kikongo kiniru kikongo kanyombya kanyombi no arakwemeje ukaburi igisore cy'igitonore ko cyurwana kanyo ko warunyise thank you very much it is you are stupid guy stupid stupid motherfucker stupid nyana yimbwa wewe warunyise wewe Arugitira tinyuka nje ukankubita njewe. Nze ukantsinda gira nje ukampuna njewe. Uracyakubitwa. Oya ariko. Uracyakubitwa. Oya. Maze gutanga itangazo imbwa zirabyumvise. Ntazagira imbwa ikorosa ingano. Kuko ushobora kuzarya imbwa bikatubabaza ngo witwe mu Rwanda. Kuko uranuka, uranuka. Ndunuka ikibikiri ko cya. Mukambwa. De. Hano ni mu Bushinwa. Ni mu Rwanda. Nyo warunyi. Uzajya kubona abantu ako uba wicaye aho ngaho ugatarika amabinga nta no gutabara wowe kanyambya arakujonogoye aranjonogora se kanyo buriya birakaraba ndashaka kuvuga ko afite amabinga ashaka kuzagira karako nako azakora amashyiga kanyambya aragumya kujonogorera kubera yuko amashyiga amabinga karako nako yanyigishije kanyo karakantu umuteye bakita nguki karakantu umuteye agahita birindu uneye k'inyuma kama ujuju numvaga mu bitugu iyo ni mawashigeri Nawa kigeri anako nkubise mwibondo nako numva inzoka ya hano muri kicumba cyaruguru irahamagara kugira ngo rero ni mawashigeti ihamagara kanyombya iri hano ngo kanyo ubayiki iyo ni mawashigeto hano harimo inzoka mwitiranwa kanyombya ndabyumvise munda yange kanyarongera gusoza munda yange inzoka kanyombya yitiranwa ni inzoka mbi yo munda yarwa kwisi munda yange wowe yewe ndanjya kubwira niti nge fite izina ryitwa boa pani nzoka za askarisi na mibe izo za wizo munda ni amibe askarisi iminyorogoto nibindi uraza ne izina twe twita boa anyo nago ndagukumbura maze gihumba baza wewe uranye nzira rukamba baza wowe dimetri dimetri ko karwana karikenda gupfa kari mu marembe iragapfa gapfa gapfa metri kanyombya metri kanyombya metri kanyombya wahecha anyo hano rutwatsi twakugiye mu So kandi birimo se wajureka waji iyoroki injyo ni mawashigeri wabonye tuza nkukurira mawashigeri ashaka katuki katuki eh ya katuki yakwici
iricha chuki ya kwiki ibimeze chuki kamujombe kamujombe ya oya kajombe uri chuki ni danje uvuga ngo oya kajombe ibyo ngibyo wabuze rero kajombe ngo wayibonye chuki aha kanyombe kanyombe wabonye cyo bita chuki iyo chuki tibyo ehe ehe iyo chuki ehe taza urabije wabuze ngo ufite munda ngo ngo mu cyumba hano ubwo ngubwo bayimukubise mawashigeto akwita muri yo geto yawe mawashigeto wahita uzana amazirano nk'imbwa neya wahita wituma atansiyo ntukavuge n'ibyo bintu birabujijwe kuko ugomba kuzakora ikosa nicare yiye kubera icyo ndusha imbaraga kuko kubera iti njyewe ntagize imbaraga ngo nkutime ugomba kubyigana ntagize amahoro igihe unabonye umaze kwigana metri navuze ni kweri nzi kwigisha ariko urebye imyatakire usanze bimeze bite wapi zero zero virigiri tanyo ntago nakwatatse akantu ka mawujuju mawujuju akantu kadanje nyine kagusegese ndi kugukubita akantu ka mawujuju ariko hari ikintu kimwe kuko ndebe ufite imyate mu maso ufite imyate mu maso niba ari amaga n'ibiki ageze no ku myate imyate mu maso ntiruka imyate njye ntagajya buri bintu ambwira bibi kandi bibi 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 imyate bimwe bigushengura umutima bishengura umutima nkumva ndi mu marembera agiye no gupfa ufite imyate mu maso kabisa imyate hano mu jisho ndandi ndabona harimo imyate ijisho ribamo imyate nkumva ni kanyanga mbizi niko kanyombya ari kubibona ngo ufite imyate ese ariko kumeze nayo nkuba watinye kanyombya ubanza ari kanyanganywa ariko kanyombya utuntu ari kugukubita twa mawujuju nawe uba wamutinye kandi uri umuco none uzashaka kwagufasha tugukubite niba nta mbaraga ufite irwaneho narakwigishe ni metere niba utazire kwirwanaho kanya muhikigo muhikigo ngiye unaguze izina zeyikucu kamujombe kaze yikucu ibikiri kwa kanyombya kamwana mujombe kaze yikucu kanyombya uri mwiza itonde shyira umutima mbwe urakayuba nabi wituzana twakoma nyoko mu maso nkabona uri umurambo kandi uri umuntu yego iyo ndirimbo ni sawa ntareba igihe ubonye metere wawe pfuka muririmbe uramuririmbira ugapfukama kugira ngo atakugeza waba ukwiririmbira kanyombya ndirimbire kanyombya yego hari umuti mu gitondo nari nazindutse ngenda nkubitana n'umwaku ari we kanyombya kanyombya ntera umwaku ndagenda ndatitara maze gutitara ndagira mu ndirimbo yanjye harimo n'amazeze mujonogora urumva ngo wahuye n'umwaku kanyombya asa aravuga metero ngo afite umwaku wajya ureka ariko nkaririmbe kanyureka nkuririmbire neza kanyuririmbire nkura n'amazeze hari indirimbo twaririmbaga sibyo kanyombya hari indirimbo twaririmbaga ayi rutare yewe rwimana n'amajesite wigira iki komeza ukora jesite turebesha yesu arabizi watujyanye mu ijuru utujyana mu ntoki bikiri kuri iki ni jesite nibye ntabwo ngiye ndi kurwana ririmbira kanyombya kanyombya uri mwiza uritonda uritonda urasa neza ndasa n'itabi uyu urasa neza ariko wajya ureka kumvira nawe ndasa n'itabi urasa neza uri umusore mwiza njye nitwa mwise neza kanyombya aguha umukobwa wanjye ni mubiri abametere ntabwo dukenera abakobwa b'abantu nk'aba ngaba bahumura ka kantu k'imbwa imbwa atarya imbwa umukobwa urya imbwa wenyine udasanye n'umugore wawe udasanye n'abana bawe umwana wanjye arya imbwa arya iki arya inkoko arya inkoko wowe ukarya imbwa wenyine nta muntu urya imbwa iwacu arakiraho wamaze kutubwira ko imbwa ikomera utarayiriye ubimenye ute ariko kanyuzaze nk'umukobwa wanjye wasanga kandi ariko nk'abarya mbwa mwebwe ubu ngubwo mujyana zingaro y'imbwa imbwa burazongera amavangingo ndabeshya imbwa zongera amavangingo ubu se niba urya zingaro y'imbwa aricyo gituma numva uri kunuka kanya mujombe katsuki azombande cya azombande urajombande aragukanze kanya aragukanze urebye azombande cya uri kumwe cyane ikintu kibi ni uko mukumpite njyewe
Fucking job. Abantu beza barapfa agasigara babi.
hagasigara abanyamatiku aba abantu ba tuba bandi bagira ibyago ngo ngo rero ibi bintu Imana izongera ibikosore ariko aka kantu nyigishije ndagakurikira Imana izongera ibikosore kuko abeza barapfa ababi bagasigara ababi bagasigara ababyeyi bacu beza bagapfa ababi bagasigara ugasanga rero hasigaye kwisi hasigaye amabandi abanyamatiku abanyeshyari ingegera n'ingetura ahubwo reka mbwe kanyo tujye gusenga n'ingetura tujye gusenga ujye gusenga wenyine n'amasengesho ushaka ariko rero sinzi impamvu rero ingetura zidashobora gupfa amabandi kanyo indyamirizi inturi yego abantu sinzi impamvu basigara agapfa abantu beza wawe ninde Tapping job! Tapping job! A breath of breath in the idea of Kubikura tapping Wanda! Fucking job! Motherfucker! Motherfucker, Urano, too. A motherfucker, no creature. No, no. Hey, yo! Hey! Uh-huh. I've been here. Yo! Fucking yo! Enjoy! Wabimenye. Ngo rero tukomeze rero tubabwira tuti abantu babi nimugereze mwisubireho mujye gusenga musenge Imana mujye kudusunga iziyatirima turi gukora nizo kubita abantu babi gusa tunamaze gukubita abantu babi inturi ingegera yego abanyeshyari abanyamatiku basigaye ku isi iyo niyo training subiramo turebe iyo turi ku isi turebe Yoy! Taper Wanda! Enjoy! Yoy! Yoy! Fucking enjoy my imagination! Oh, yeah, I didn't even. My imagination! Motherfucker! Motherfucker! No creature! Motherfucker! Can you now have got you? Now, could you go to the house? Motherfucker! No creature! You're going in! Yoy! Fucking job! Taper Wanda! Taper Wanda! Taper Wanda! Nahise nungurwa ku buryo bukomeye n'ubwiza bifite amahinga natete intege ruhurira ruhuri rwose bakada baganahuri kanyo byaranzonze mburaho mera ngo nkubwire ijambo niri mu rugizo uraje uti ndagukunda joy motherfucker fucking job Yo!